Action. Aisha. Aisha. Ite sharo mpyisi. Amakuru. Yukari. Ite sharo. Kibwa bimeze bite? Mujomba yanasha. Zanira intebe nicarira. Yarasha. Mukora ameze mwe. Mukanze muhagaze. Mukanze muhagaze wakubye. Geraje na. Nuko wakura amaraso. Iki n'ikizira gukuramo inkweto. Pa. Kuramo. Tuka. Asinze nanjye. Asinze. Ni telefone amafaranga yanjye nibwo ntayabonye. Uko mudakuramo inkweto. Pa. Pa. Uko mudakuramo. Pa. N'amasogisi. Kuramo. Kuramo. Kuramo n'ishati. N'ingofero. Kuramo ishati. Amwabyara. Kuramo ingofero. Kuramo umupira. Kuramo. Byose. Kuramo. Zane zane inkweto niyambarira. Ijambo. Sore bwanyu kazano. Pa. Bwanyu kazano njya barabase. Dore rero n'ibirahuri byanjye barabimena. Pa. Ugarazana. Ibirahuri byanjye byose babimazemo. Reka nsigaye. Singifuga dore reka nisengera nsigaye nambara isigaye. Wowe kibwa. Kibwa. Kibwa si wakana. Iyo kare. Mubwira zano. Pa. Garazana. Pa barabase barabaje. Sha. Faranga yanjye neza neza. Nayanywereye neza neza. Waje. Bite madamu. Umeze ute? Neza chéri. Abana bari hehe? Pa, ukora iki? Tuka. Nawe ubona ngo mu nzu. Bagutekera ibikoma n'ibyayi. Ndabyuka ujye mu nzu. Bashakanye b'umuntu mwiza ariko ndabona wagize kasha wigize igisambo. Dore mpyisi nawe ukuntu areba. Kicyana cy'umutwe. Ureba ki? Ababaza iki? Reba kibwa. Mwasa. Mwese. Ese sha. Nahageze sha. Dore dore. Pa. Yakobe. Akira. Pa taka. Shyira kibwa. Ari rasiyo wasize. Irasi yose mwajya mujya gukura ibijumba mukiba. Reba kibwa umutwe amaze. Kibwa mbwirone. Kibwa mbwirone. Naguye iwacu ngira usubire. Ntabwo nzarya ibijumba ariko ngiza. Kibwa wereba amabi. Ndanini gusa. Ujya akoze mu nkono umureba. Twamubujije aranga. Sawa. Ntabwo wakozemo. Ntabwo yakozemo. Sangemo izo ntoki. Nanjye ni rupyisi we kirari. Kibwa kirari. Mwajya muniga no gufunga neza. Ese nureba reba isenge isigaye nambara. Ni ibigoro wagiyemo. Ni ibigoro n'ibiraya wagiyemo. Ntabwo ejo bundi. Dore ingofero. Kanyamanza ejo bundi ntabwo yakubonye muri roge. Maroge. Yewe buri munsi yewe buri munsi nuguserera nawe. Pa bya. Kibwa bwira wowe. Kibwa bwira leta mwana wanjye ishyirahamwe. Shyira mu isomereze mungu wanjye. We tuzajya twisangira. Dore nyina yarasaze. Ntabwo naguma muri aya makimbirane. Genda panya. Mwarana n'iki cyaha cyawe Genda uyu mwana mwihorere. Yagiye. Uyu mwana mwihorere. Jaka. Saza. Wowe. Uramubaza iki?